What's up my people? Aracyari K-Boy mukiri kumwe, nabanje kubasuhuza cyane bantu banje. Ahangaha dufite ikiganiro tugiye kubagezaho n'abahungu banjye uko ari batatu, ariko tukaba turi ahantu hari view imeze neza. Ahantu nk'uko muhabona muri kubona ni ahantu, hano ni ku mupaka, tuba twibereye ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi, niho ibiganiro byayo tuba tugiye kubikorera. Hano ndi kumwe n'abahungu rero. Bakwita nde? Ewana njye nitwa Drori Musamu nk'ibisanzwe, benshi bari maranze bafana banje. Okay, reka dukomeze no kuri uyu muniga wundi. Wowe bakwita ngo iki? Wewe ndi kubona uri umusore witeretse cyane, bakwita nde? My bro je nitwa Mr. Samu, bakaba bakunda kunyita Samu Boy Dero nkuko bisanzwe brother. Urumva uyu mujeni wanje kabisa, urumva ni nkaho turitiranwa kabisa, ni Samu Drori Musamu Dore Samu Boy. Man, abajama rero bari babanje kuncanga mu bose ngo ni basamu, ariko ubwo munsobanuriye ubwo okay, uwo bita Samu Dero dutemo ubundi wagwana. Your boy Samu Boy Dero byaturutse mu bijyanye n'imiririmbire. Nje role model wanjye ni Jason Derulo. Ariko ngo ufite talent? Ufite talent? Yes, I'm having the talent by the way. Dusa nk'udutamo twumve akantu gatoya twumve kugira ngo n'abadukurikiye kugira ngo bamenye uwo aho ryatutse iryo zina ryawe. Darling, would you tell me that you love me? Cause if you not I can die wallahi. Nakubeshe dari wanyinjiye ndani izitaki zashize kuri fire kandi atari sawa ndiyambaza Allah inarira. Yo umuhungu wacu muri kumva kabizi neza. To you true love me like I do cause I love you. Ya uri kumva ko abaniga banje ibintu byose baba bazi kubikurikirana. Rero abaniga hari ikintu ngiye kubabaza. Reka duhere kuri uyu mujama. Wowe nk'umujama ubaye muri entertainment cyane cyangwa kuba content creator, ni igiki ubona aba content creator muri iyi minsi ubona baba bari gukurikirana cyane? Iyo urebye duhe ishusho mu ba content creator nk'umuntu ubakurikira cyane, nk'abantu badukurikiye bamenye ngo aba content creator ni bantu ki? Tubwire. Buriya aba content creator rero hari abamaze iminsi bakora, hari n'abarimo barazamuka ubu ngubu, kandi sinzi ahantu biri guturuka. Urabona nk'uriya mujama wacu Yowe Bogari, iriya content rwose njye sinzi ahantu yagikuye, kandi yarandyoye yaramfashije kabisa. Ngo kari akantu ngo n'akabanyamerika. Of course. Okay, komeza n'abandi bantu. Njye nkunda kubona abantu bigaragura mu biziba. Ese biriya bintu nibyo? Biriya bintu no gushaka views ariko no kuzishakira aho zabuze. Ariko kwigaragura mu gatoya ntaguciye mu ijambo Dream. Uri kubona social media nubwo uri kubyita ngo no gushaka views, umenye yuko agacano gatanga amakashi. Okay, reka dukomeze kuri Moniga we atubwire aby'aba content creator. Nawe kuko ni content creator wa danje. Nanjye ndi content creator ukizamuka, impano zanjye muzajya mugenda muzibona kuko ubu twatangiye kabisa. Ahubwo mbere na mbere maze mudukandire follow, like, share with others. Ya subscribe ni hame ku bantu badukurikira cyane, uko muzajya mudukurikira kuri Samu Empire. Ariko njyewe ni K-Boy Enjoy, uko nanjye ubishatse YouTube channel yanjye wagenda ukankurikira. Ariko ibihangano byacu bizajya bica kuri Samu Empire. Noneho uyu muniga nawe urahanga ufite icyanwa cya danje. Bro, uramfite ku cyanwa? Nago nakurusha ku cyanwa kubera yuko uri brother, first brother. Sinakurusha rero bro. Bro, nanjye urabizi ndakubaha cyane. Ngubu ngiye kubaza, ese muri entertainment ubu ngubu uri kubona cyane, ese turi kubona abahanzi benshi ni izihe, iyo urebye ubona ni izihe mbogamizi bakunda guhura nazo kugira ngo batere imbere cyane? Njye mba mbona ukuntu bimeze, abahanzi benshi kumva ngo bari kwiyoza ibiyobyabwenge. Ese wowe ubibona ute? Ukuntu mbibona urebye muri showbiz cyangwa se mu muziki, reka mbareho mita nigira,
mu muziki twihuse cyane ku gitsina gore kugira ngo female azazamuke bimusaba guhasoringa cyane, aho bamwe na bamwe bashobora no kubura uko bajya kurikodinga kubera yuko aba producer bahorana akazi kenshi, ugasanga umukobwa bibaye ngombwa ko ajya kurikodinga byageze night nijoro. Rero umukobwa ntabwo yajya kurikodinga nijoro, iyo niyo challenge, ni imwe muri challenge ku bakobwa. Naho abashene bobo anytime bagenda bakarikodinga bagakora umuziki, ariko nubwo umuziki nawo wakozwe uhari, hari ikibazo kigihari, promotion. Kugira ngo umuziki uzamenyekane bisaba ngo ube wawugejeje ku bantu nyine bamenyekanye, bagukorere promotion, kandi ibyo byose kugira ngo uzabikore nta capacity ni challenge. Ku kijyanye no kwinywera ikiyobyabwenge rero, buriya abahanzi bose siko bakoresha ikiyobyabwenge, sibyo? Ikiyobyabwenge gikunda gukoreshwa na wa wundi n'ubundi kuva kera yahoze anywa icyo kiyobyabwenge. Murimo murafata social media mukaduharabika ngo dukoresha oya, mubyumva nabi anyway. Okay, uyu muniga ibyo amaze kutubwira, ese namwe iyo murebye entertainment yacu ese nibyo ikeneye? Ariko uyu muniga hari ikibazo nshaka kumubaza, nko mu bahanzi bo mu Rwanda yenda nk'abantu bakora rap cyangwa hip hop, ese ubona ari uwuhe muntu uzatumbagira akagera kuri level ya indi tuba twifuza cyane, ubona ari nkande? Nihuse cyane bundi umuraperi igihe nemera n'ubundi mbona afite ukuntu yataka industry akazamura stage, abafana bakamwiyumvamo, wanareba ibintu akora ukabona rwose ni ibintu bifite vision, bifite future. Bamwita Kimozwera Buda, ijisho ry'uruvu cyangwa Bulldog. Okay, uwo muhanzi wana nawe ndamwemera cyane, niko tubibona igihe kiri imbere, ariko nyine abahanzi benshi kuri discipline yabo irabakonta, ngo uriya muniga discipline yiwe ngo ntago ibimeze neza cyane. Rega uriya n'umupapa tumufata nka daddy of the hip hop, kubera yuko uriya impamvu mwita ngo ni daddy, uriya yatangiye muzike kuva kera. Ukuvuga ngo rero ibyo bintu by'urugomo discipline ni kuriya tugomba kumufata, kuko aradukuriye, ko adutwara kose dufite guhenza. Okay, reka ngera kuri uyu muniga wundi ngire akantu baza gatoya, yenda no mu content creator, ni nk'igiki nawe uri mu content creator urabikora, ni nk'ihe nama wagira aba content creator? Urabona hari ibintu byinshi bagenda bakora ku bantu ugasanga ntago bimeze neza cyane, ni gute mwabyitwaramo? Okay, first of all twirinde ikintu kijyanye no kwisuzuguza, kutesha agaciro. Urabona nka kuriya kwiga ku muntu, cyangwa se nka kuriya nka biriya twahereyeho tuvuga nko kugenda ukigaragura nko mu biziba, ntabwo biba ari sawa. Noneho kwihesha agaciro ndi kuvuga, sinzi niba muri kubyumva, ukareka gukora content uri guharabikwa mugenzi wawe, ugakora neza uzi target yawe, kandi ndabizi neza ko ibyo bintu bikora rwose. Okay, uyu muniga arakoze cyane kutubwira iki kintu. Yenda hari n'akandi kantu namubaza, hari nk'abantu baba bifuza nyine nko kuba aba content creator, ugasanga gutangira birabagora, ni iyihe nama wabagira? Gutangira mbere na mbere, gutangira biravuna. Kuba wakwaplodinga video yakuvunnye ugashyiraho ukabona ntago iri kugenda, banza wegera umuntu uzi ahantu yageze, ubona ko yatumbagiye, umwegere umugisha inama, ati se twakorana collab, then yagukundira bitewe n'ubucuti mufitanye, cyangwa se nuko akubona yaguca n'agafanta ukakamuha, ariko mugakorana kabisa. Okay, uyu muniga arakoze cyane, ariko hari ikintu nshaka kumubaza, ese nkawe kwinjira mu bintu by'ubu content creator ni igiki cyaba cyarakugoye? Ni izihe mbogamizi zibamo wowe yourself? Mbogamizi njyewe mbere na mbere ntangira kujya muri ibi social media, nafashe video y'abandi bantu nyapodinga kuri channel yanjye, bampa copyright. Aho hantu numvise nserere, ariko ngo ikintu cyitwa copyright ngo kirababaza cyane, tubwire giteraho comment. Copyright ubundi nta muntu itababaza. Ushobora gukora video uzi ko ari yawe, ariko ugafata nk'akandi gapati kamwe kakagenda kagahita kawukora copyright, video yawe ikabibaye impfabusa, ugasanga barakora imivunze,
no. Okay, ako kajambo gakunda kugora abantu benshi ni remove. Okay, ya uyu muniga arakoze cyane kudutamo. Ya ndi kumwe n'umutipe hano nawe, ariko uyu muniga aracyari umunyeshuri. Ese nko ku ishuri hari ukuntu ubona ngo abantu b'ibigenge isaba abanyeshuri nkawe, ese iyo level nawe ujye uyigenderamo? Tubwire ko bimeze wowe ku ishuri. School ubundi haba hagomba kuba timu, ni ukuvuga ngo ibyo wise genge n'ubundi uretse na school genge tuzibamo. Nk'ubu nkanjye hari iyitwa NGEG Unity Club. Iyo ni club isobanuye ati not yet girl in our gang. Ni genge y'abahungu gusa mu bumwe bwabo dufashanye, ariko tugendera kure igitsina gore kuko badadi abameri badutumye gushaka. None se icyo kintu ndashaka ko icyo kintu ntabwo nari nkizi ko cyakubera imbogamizi. Buriya baravuga ngo utari kumwe n'igitsina gore ntacyo wageraho. Sinzi impamvu urimo ubisimba, kubera iki ubisimbye bro? Ibyo nsimbye ushatse kuvuga ni female. Uri kubona abasista bo bafite ukuntu biyigira, bakaza bakadufuka ngo turi in relationship, kumbe ni abasikama. Ariko mani ako kantu ko kuvuga ngo ni abasikama, hari ukuntu baby nawe akugayidinga mani. Nje byajyaga bimbaho umusitsi ugasanga arangayidinga cyane, ariko nyine ntago yari bya cyane, ariko nyine n'abasitsa hari akamaro batugirira, ntago wapfa kubikoma cyane. Ubuzima but'abakobwa nta buzima baba burimo. Uyu muniga nadukomereze. Bavuze ko genda buri ifite akamaro bro. Uyu muniga nadukomereze ku ishuri, ishusho bimuha. Ese ubona talent yawe izatinda ikazamuka cyangwa ni uguhasoringa ku buryo byagira ku yindi level yo hejuru? Tubwire. Ubundi ni ikibazo gikomeye cyane gutakaza confidence. Ntago umujene ukiri umwana like ntago nawe naratakaje confidence, mba nyifite icyizere kubera ko iyo ntaye flow cyangwa se iyo ngize umuntu nkubita agatero gatoya ku muziki niyandikiye, agwamo agahenza akumva amanota bitewe n'ukuntu ntaba nari nanabaye professional, akavuga ati grow up. Noneho ntiziguye mu magambo nihoze cyane. Ino talent ni ya danje. Iyi talent irakora buri munsi, iri gusaza nk'umuvinyo. Nyirakana nari ifite dufana, uko ngenda nkoranye na ngira umufana, ubu tuvugana maze kugira abafana. Niba cana mutari bwayimenye ni yayindi Spy Boy TV, uzagenda uzareba wagwa. Ariko bro, hari ukuntu twatangiye udafite vibe cyane. Ubu ngubu ndashaka ko n'abantu badukurikiye cyane ku buryo hari uwifuza kugupromotinga, mutema akantu gatoya cyane ku buryo nyine abona ko uri umujeni ufite impano cyane. Ubundi ngira imiziki itandukanye, nkora ibintu bya hip hop, nkakora sekira nkanakora gospel. Urashaka mbogamire kuri ruhande muri ubwo buryo? Dutemo hip hop bro, hip hop cyangwa akantu wawe wiyumvamo cyane, si ngombwa ngo ngutegeke akakurimo bya danje. Deka nigwiremo hara muri sekira special imbezinze kuri relationship. Gabanya igihunga ariko. Ntago ari igihunga, ahubwo uri kubona nanjye ntago menyereye kamera, ndacyari nk'aba bafite bakizamuza. Dutemo cyane twihuta cyane. Mfite umuziki, nkagira indirimbo yitwa Darling, twayihereyeho jye na brother. Oya dutemo akandi kantu, niyo kaba akarongo kundi muhanzi nabyo nta kibazo, ni ukugira ngo umve sound yawe imeze ite. Okay, let me start. Nimba mushaka ko nataka boro y'undi muntu, wenda reka mbakubite ya ngoma ya Desdora shyashya yitwa Extra Stamina. Just because of you sinyiri traumatized, kuko mbere yuko duza nari crazy meze nk'umutaliban. Abo nabatirije mu mazi menshi, bo ni benshi.
ni nkabona beshe ko mfite benzi nabo ni benshi ya urakoze cyane uyu muniga mwamwumvise cyane. Hano rero dufite umu content creator nawe haka ngiye kumaza mba content creator cyane, nawe mu content creator waba ukunda cyane ubona akora ibintu bizima cyane, yenda so kumukunda mu by'amarangamutima yawe akora ibintu bizima cyane ko ati we uyu muntu ni roro mudo cyane. Okay, noneho njyewe content creator numva yanjemo nkanamukunda yitwa Tycoon. Tycoon iriya avuga boro za danje, kuba azana n'abandi bantu twaragiye twarabuze kugira ngo baba baragiye bakabatsimba bro. Hari abantu agenda azana tukumva natwe badukoze ku mutima, akaba yamubaza bamwe mu bahanzi nyine akabazamura, n'abagiye barazimye duhita tubabona bazamutse. Okay, ngo uyu muniga wewe akunda Tycoon. Ese ariko bro nubwo nkunda Tycoon nanjye mu ba music fana Racine uriya muhanzi ndamwemera bya hatari, mbakubitiyeho kuri rap imwe n'imwe ya duteremo nk'akantu gatoya kuri Racine. nje burya koko ishyano riragwira, umwana ntagishaka kumvugisha kari kigara kanyibagirwa, noneho namukira abonye visa kushuri baramwirukanaga nkemera nkaguza no mu kibina kugira ngo afatishe mu murwa nagurishije amatungo ubutitsa ubu koko nirimo kunkora ibi ntazi ko nyina heze mu buriri uko nsaruye pimira ku mashyi banywera ngo umusore wanjye afashe nawe muzehe wanjye hamugacyara arampamagara akagira ngo ufite ibyikoze. Uyu mutipe akunda Racine cyane, ngagiye kumuvuga cyane ngo bwakwira bugacya ngo Racine niwe muntu wa danje. Ese namwe niko mubona Racine ni wa danje. Uyu mutipe nawe nubwo twaganiriye ntago yambwiye umuhanzi yiyumvamo cyane ku buryo biba biri ku yindi level cyane. Nuwe muhanzi ubona wiyumvamo cyane? Umuhanzi niyumvamo cyane ni umwe ku mubumbe aka yuhu Bruce Melody Baba. Itahi wacu uramwemera cyane. Munyakazi boro ze ndazumva fresh ndanazemera anytime, nta nubwo nanaryama nakinye boro ya Munyakazi. Okay, tugiye gusoza. Dusoza ushobora nk'akantu wabwira abanyarwanda badukurikiye, ni ikihe kintu watangariza n'abantu badukurikira bareba ibihangano byacu? Dusoza gira ikintu ubwira abanyarwanda. Muri rusange ikintu nabwira abanyarwanda ndetse n'abandi bantu bose bakurikira ibihangano bya Samu Empire, twebwe turacyari newcomers, turacyatangira, gusa dukeneye promotion zanyu, mukore like, comment, share, subscribe, mugire n'icyo mwavuga muri comment, maze ibintu byacu nibigera kure tuzaba turi kumwe namwe. Murakoze. Wagwani mudukundisha abantu kabisa. Okay, murakoze cyane. Iki kiganiro muzajya mugikurikira kuri Samu Empire, ariko njyewe yari Mr K-Boy Enjoy. Murakoze cyane kudukurikira. Dream Sam. Ni Dream Sam.